ikigare se kigoma gabanye gikoma guma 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 ho niho dufatira horo horo twarizo kikutsegira amahoro na misoro n'amahoro n'amahoro muri zone dufite indirimbo nyinshi cyane gusa iziri out nje mfite byiri date king afitim muri group cyangwa mukora one by one ariko muri yino muri gikundi nago muri group ariko muri crew ya twebwe turi crew gusa nyine umwe ajya akora solo sometimes tugafatanya ya tugakora ibintu birenze tu biba biri mwawe gute ya twebwe twahujwe n'icyangwe bro yajya gacuruza icyangwe nange nkajya kwikaraga icyango kimisagara tugahuriraho just akamfata nange nkamuye ibiceri kumva man that's why nibwo twahise duhura twese twisanga turi aba rapper duhuriza born iki turi rapper eh man tukumva twabikora tuturamutse duhuje twembi tukakora ibintu birenze all right lit ni rya wimvishemo imana yo kuririmba ko mbere wagurishaga imyenda ko ni business ukora ariko ni rya wimvishemo kuririmba Yeah, bije vuba kabisa nanye numvise imana yo kurimba numva ni byiza cyane dufite na out track irimo kuza you know mu minsi byo turi batamuyitwa you know ari njyana nyinshi cyane ari reggaeton afrobeat why hip hop kimwe isemo hip hop hip hop ni njyana ikora ku mutima cyane ni abasaza barabizi shout out to Jay Paul you know twebwe twakuze twinspira kuba hip hop twabonaga aba granga bakuru nkamwe you know man that's why twakuze twumva ko twa rapper tu Ya kurapa byaje nyina ari nk'ibintu biturimo tu kuko twakundaga abantu babikora tukumva twagenda nkabo tukumva twasa nkabo anytime Kwibazo mwawe nabyo mutangira karere yawe cyangwa imbogamizi mwawe nazo ndavuga we kugitya later nizi Yeah imbogamizi za danje zo kubona ibice byo kujya studio ibindi byo tufite n'abasaza nka Pacson you know shout my gang Pacson nawe numufasha abadanje gusita nezo ni nyinshi bro kwikaraga ibice nyina urabiza bari wazi Kusa sometimes jara bikora tukabibona niyo mpamvu nyine tuba tubigendamo gake gake right now ndimo zimaze gusohoka hanze ni zingahe twazimara kuze platform tingo meje gusohoka nshashetswa you know na niyo nigeze gukomoza mbere twize ko muzayikunda platform zacu YouTube watubona audio maka Spotify byose birafunguye tumo turabikeya fresh urabibona kigera hanze reka dukora ibirenze sichi bitches dutera ibitwenge gusa mbona na birenze umwana w'Imana aracyabatitiza kuri drip turakwica iyo mfite bitumushire iri aho Right now, akakanyu searchinze wabona kuri YouTube baita umushire by Shamshine. Ya leka ngutema gapera. Ngo banyinjingira gibibizu ngubiminwe yabaye mikungugu banyinjingira gibibizu ubiminwe yabaye mikungugu barimo mbazi nicyo bataza amazinyoga magazi sinacika intege ngo minduka inoje nubwo nabaswe no bubuyobe abanje ko bo bambuze inkoni imihanda nari juse nubashya bona kubashye nubawutsabo bandemeye cyo tuba dusabwa nk'aba grand frère bacu Udu supporting men tubyango turiye ko muziki wacu watera imbere natwe tugasupportinga aba petit frère bacu